Hey guys, ndabasuhuje cyane inshuti bakunzi banjye bo ku rubuga rwanjye rwa YouTube. Nk'ibisanzwe ngewe turi kumwe ndi Safi, YouTube ni Safi Family TV. Ndabasuhuje rero, mugire igitondo cyiza aho muri, nimugoroba mugire umugoroba mwiza aho muri, mu gitondo mugire igitondo cyiza. Ngewe ndi Safi, tugiye kubana muri iki kiganiro. Ngiye kukubwira tumwe mu tuntu tubiri ukwiye kumenya niba uri umumama, cyangwa se niba uri umunyeshuri, cyangwa se niba uri umugabo, cyangwa se uri umusore. Icya mbere ndaheraho, ndagira nti umunyeshuri w'umuswa iyo yicaranye n'ababyeyi be, iyo yicaranye n'abanyeshuri bagenzi be, cyane cyane iyo yicaranye n'ababyeyi be barimo baraganira uko ku ishuri byagenze, agira atya agaterura ikiganiro akavuga ati: "Ese mama na papa murabizi?" Ati: "Yego." Ati: "Ntabyo tuzi." Ati: "Murabizi ko iyo njya ku ishuri ibi bikayi biba bindemerera?" Uwo ni umunyeshuri w'umuswa. Please, ntukabe umunyeshuri w'umuswa. Amakayi ntaremera, amakayi yoroha igihe icyo ari cyo cyose. Niba uri umunyeshuri, kunda amakayi yawe kuko nibwo buzima bwawe bw'ejo hazaza. Icya kabiri, umugore w'umuswa iyo yicaranye na bagenzi be barimo baraganira uburyo batekera abagabo babo neza, we agira ati: "Ibyo bireke sha, umuntu ateka neza kubera ibyo yahahiwe cyangwa kubera ibyo yahashye." Uwo ni umugore w'umuswa utazi guteka. Ndabakunda cyane, kora subscribe kuri Safi Family TV, turi kumwe. Comedy mu minsi iri imbere zigiye kuza. Ndabakunda cyane, sharing aka kaganiro kagere kuri mugenzi wawe. I love you so much. Niba utariyandikisha, kora subscribe. Niba warayikoze kandi, tanga comment, urayikinge, unasharinge. Ciao ciao, ndabakunda cyane.